Rimwe na rimwe ugasanga turi gupfobya imbaraga z'Imana muri za mpaka. Imana ugasanga irababaye. Ni muri make ni ugukoreramo ibyaha bya hato na hato byitwa ko twiyirije ubusa. Ese uko kwiyiriza ubusa kumaze iki? Gusiga uri umuhutu, uri umututsi, uri umutwa, gusiga uri umwirabura, uri umuzungu, mutuvangurana ku ruhu rw'amoko, uturere, uko kwiyiriza kumaze iki? Ya masengesho dusenga ngo y'iminsi 40 ku nsengero, ngo ay'iminsi 60, 120, aritanga imbabazi abo mwavungishije mukabababarira no mu nzu z'imbohe. Ikeneye ko mubohora abandi ingoyi yewe z'urugomo. Baragomye nibyo, ariko mwibuke ko atari inyamaswa, ari abantu. Mukwiriye kuba abakristo kubereka ko mu ijuru hari Imana. Mubohora abantu ingoyi z'urugomo. Imana mwibuke ko ariyo yabashyizeho. Nta butegetsi biravuga ngo bujyaho budashyizweho n'Imana. Imana ikeneye ko murenganura abarengana, yaba abaperezida mu bihugu byose bidukikije hano ku isi. Imana ikeneye ko murenganura abarengana, ikeneye ko mukuraho ingoyi z'uburetwa mukabohora ababoshye. Haba mu magereza harimo abarengana, harimo abagambaniwe, harimo abahimbiwe ibyaha kandi barengana. Ima wakariye bijyane kwa muganga, bishyire mu nzu z'imbohe, bishyire se udupfubyi, bishyire indushyi, bishyire abatagira uko bameze, nibwo uraba wiyirije ubusa nyakuri. Ariko niba wabibundarayeho muri stock bipakiye, warangiza ukongera ukavuga ngo ugafutura ukarya, ko nta kwiyiriza kurimo. Ahubwo wakoze stock, warizigamiye, ntabwo byatuma Imana ikumva aheraho mu ijuru. Iyaremye ijuru n'isi, Imana yicaye kuri ya ntebe y'umuriro, mbere ya byose uhimbazwe. Wewe wahanitse ikirere nta muntu ubigizemo uruhari, kadendeza inyanja tukaba tutazi amazi wayakuye cyangwa ubutaka. Mwami Yesu, turagushimira mwana w'intama w'Imana, wowe wemeye kuza muri iyi si, ukemera kwambara akamero kacu k'abantu, ukemera kudupfira ukajya ku musaraba i Gologota. Turagushimiye ko ayo maraso yatugezeho. Mwami, turagushimiye. None umuja wawe Riziki, wa wundi w'inyoni imvuvu, bibaye ngombwa ko mvuga ijambo ryawe ryahanuwe kera cyane. Ndagira ngo Uwiteka, ubwo washimye kurimba ngo ndibwire abatuye isi, unyemerera abari we wivugira mba igikoresho, mba agasambu kandagireho. Womeje gusa ni umubari we Satani, cyashya imyuka mibi yose irwanya ubutumwa bwiza. Reka Mwami Yesu, iri jambo abe ari wewe uryivugira, kandi ribashe kugirira umumaro ubugingo bwa benshi n'amatwi yose azaryumva. Urakoze kuri kumwe natwe. Ngaho komeza utege kuganze kugeza risoza. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. Muraho. Mbere ya byose ndabashimiye ko Imana yemeye ko nongera kugaruka, kongera ko tuganira ibyanditswe byera. Maze iminsi ndi kuvuga ubutumwa hirya no hino muri iki gihugu, mu misozi miremire. Yesu yabyemeye rero ko tuganira ibyanditswe byera. Turasoma ijambo riboneka muri Yesaya igice cya 58. Umutwe w'amagambo uravuga ngo idini itaryarya niyo Imana ishima. Hejuru haravuga umutwe w'amagambo ngo idini itaryarya niyo Imana ishima. Idini, amadini ni menshi, ariko tugiye kureba iri jambo ngo shyire ejuru uvuge cyane we kugerura, rangurura ijwi ryawe nk'ikondera, ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo, ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo. Icyakora bashaka uko bukeye, bishimira kumenya inzira zanjye, nk'ishyanga ryakoraga ibyo gukiranuka, ntirireke amategeko y'Imana yabo. Niko bansaba amategeko yo gukiranuka, bakishimira gusenga Imana. Ndetse barabaza bati mbese igituma twiyiriza ubusa ntubyiteho niki? Niki gituma twibabaza ukabyirengagiza? Mbiterwa n'uko ku munsi wanyu wo kwiyiriza ubusa muba mubonye uko mwinezeza ubwanyu, mukagirira nabi abakozi banyu bose. Dore icyo mwiyiririza ubusa ni ugutongana, ni ukujya impaka, ni ugukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo. Kuri ubu ntimukikiyiriza ubusa nk'uko bikwiriye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Ugira ngo kwiyiriza ubusa ashima kumeze gutyo? Mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo, akubika umutwe nk'umuberanya, akisasira ibigunira, akaryama mu ivu? Ibyo ni byo wita kwiyiriza ubusa? Ni umunsi Uwiteka yishimira? Ahubwo kwiyiriza ubusa ashima ni uko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana, kandi mugaca iby'agahato byose, kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonji, ukazana abakene bameneshejwe, ukabashyira mu nzu yawe. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize bene wanyu. Amen. Dukomeje hano nanone, Yesaya 59 haravuga ngo: "Dore ukuboko k'Uwiteka," ku murongo wa mbere, "ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo bitera kubima amaso ikanga kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso, intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa, akanwa kanyu kavuga ibinyoma, ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ahangaha iri jambo narihawe n'Umwuka ndi gusenga. Imana irambwira ngo nongere ndangurure mu matwi y'abantu, kuko turi mu gihe abantu benshi bavuga ko bari gusenga, ariko ijwi ryavuze ngo: "Shyira imanda bambe, shyira hejuru, uvuge cyane, we kugerura, rangurura ijwi ryawe nkikondera, ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo, ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo." Mbwire ubwoko bw'Imana bitwa abakirisitu, noneho ndetse n'aba Yakobo, abarokore, abapantekote, biyita abarokore bose, ibicumuro byabo, ngo icyaha bashaka, ngo icyakora banshaka uko bukeye, bishimira kumenya inzira zanjye. Imana irabizi ko mujya mu misozi, mu butayu, mujya gusenga. Irabizi ko tuyishaka uko bukeye. Ngo nk'ishyanga ryakoraga ibyo gukiranuka, ntirireke amategeko yabo, niko basaba amategeko yo gukiranuka, bakishimira gusenga Imana. Turi gushaka amategeko y'Imana, ndetse rimwe na rimwe Imana irabizi ko twagiye tuyishaka, tukiyiriza ubusa, tukajya ku misozi. Irabizi ko tutadefiriza bamwe, amapantaro tutayambara. Turashaka amategeko y'Imana, tukareka kunywa inzoga za Mützig bamwe, nubwo atari bose, abenshi bari kubinywa, abandi bakaba bari gukora ibyo bishakiye, ariko irabizi Imana ko ari abantu bari kuyishaka. Nuko ahangaha rero aravuga ngo ndetse barambaza bati, abenshi bari kuyicumuriraho bitewe n'ibibazo bari guhura nabyo, ngo: "Mbese igituma twiyiriza ubusa ntubyiteho ni iki? Ni iki gituma twibabaza ukabyirengagiza?" Turi mu minsi nigeze. Kuganiriza abantu, mbabwira uburyo hagiye kuza impagarara mu mitima y'abantu, ariko bitabujije ko abari gusenga, amazu agasenywa, ibibazo bikaza, ubukene, yewe ibiciro bikazamuka, kandi abantu bari gusenga, kandi Imana ntigire icyo ibikoraho, kandi twiyirije, twagiye mu byumba tugasenga, tugahimbaza, tukajya mu makorari tukarepeta, ariko Imana ntibyiteho. Biraterwa n'iki? Ahangaha ngo umva igisubizo Umwuka yampaye. Yavuze ngo mbiterwa n'uko ku munsi wanyu wo kwiyiriza ubusa muba mubonye uko mwinezeza ubwanyu. Hari abantu bavuga ngo bagiye gusenga, ariko bagasiga bateje ikibazo mu rugo no mu impagarara, bateje ibibazo. Ni gute umuntu yavuga ngo agiye gusenga atabyumvikanyeho n'uwo bashakanye ngo amuhe uburenganzira? Agiye ku musozi, ukagenda ujyanye n'umugore w'abandi, uri umugabo, ngo ugiye gusenga. Mugiye hehe? Muvuye mu ntara imwe mugiye mu yindi, ariko ntabwo uburenganzira mwashakanye yabuguhaye. Nubwo atabohotse mu mutima, ntugire ngo mu ijuru barabyishimiye. Uri umugore uriyoboye gutyo gusa, nta burenganzira ubifitiye, ahubwo umeze nk'ugiye muri ambiance. Usohotse muri iki gihugu ngo ugiye gusengera muri Isiraheli, uteze indege, imisozi ya kure, mu bindi bihugu bya kure tutiriwe turondora, boshye mu gihugu cy'iwanyu Imana itakumva. Impamvu Imana itabumvira, yasanze ari uburyo bwo kwinezeza, ari nka ambiance. Umukobwa n'umusore ngo bagiye mu butayu gusenga, bari gusomanirayo, ni uburyo bwo kwinezeza. Nubwo bigomwe ngo ntibari burye, ariko turagiye, tugiye ku mazi za Byumba, tugiye kujya mu, turangije tugiye kurya amabroshete. Imana ngo impamvu itatwumvira, isanga ari uburyo bwo kwinezeza. Uko kwiyiriza ubusa ntacyo twigomwe, nta mushonji ubyungukiyemo kandi twiyirije, ahubwo byabaye ambiance, ni sortie, ni twagiye ku mazi mu mashyuza, ni uburyo bwo kwinezeza. Ujyanye n'umukobwa w'abandi, ye baba we! Imana ikabona atari uko uyishaka, ahubwo inshuro nyinshi ikabona ari uburyo bwo kwinezeza. Nuko ngo dore icyo mwiyiririza ubusa, ehe, ahangaha avuga ngo ubusa, ngo muba mubonye uburyo bwo kwinezeza, mukagira nabi abakozi banyu bose. Ntibiteye isoni kuba wiyirije ubusa usenga Imana yaremye ijuru n'isi, ariko warangiza muri kwa gusenga kwawe, umukozi wo mu rugo ugasanga arabwiriwe ngo nuko wiyirije ubusa? Mu by'ukuri ntabwo mwafatanyije amasengesho, cyangwa akarya indyo imwe gusa nabwo udakunze, kuko ngo mwasenze mugafatira bamwe mbariko, bigatuma abantu batishimira gusenga kwawe, abakozi bagatonganywa, kandi wasenze wiyirije ubusa, byitwa ngo waciye bugufi, umukozi akabigenderamo. Imana erega, Imana ishobora no kwemera ko igucisha igipimo ngo irebe amasengesho yawe, ya misengere yawe, mu gihe wiyirije ubusa, umukozi teremusi akayimena, kugira ngo irebe kamere yawe koko ko waciye bugufi, wemeye kwizirika. Ntabwo ari ukureka ibiryo gusa. Bene Data, nshuti z'umusaraba bari kunyumva hirya no hino, iyo wiyirije ubusa hari za kamere zigomba gupfa, iz'imijinya, intonganya, hari ibintu bigomba gupfa. Imana niyo mpamvu yavuze ngo ibyo mwiyiriza ubusa si ugutukana, ngo kujya impaka no gutongana no kujya impaka, ehe, no gukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo. Ya rimwe na rimwe mu makorari ugasanga ntitwumvikanye, inzangano ni zose, wabaye umwanya wo kunegurana. Cyagiye twiriwe mu masengesho wabaye umwanya wo kuvuga bagenzi bacu. Uko kwiyiriza ubusa kuracyamaze iki kandi twafashe umwanya wo kwegera Imana? Ndetse ngo gukubitana ibipfunsi by'abanyarugomo n'impaka zidafite icyo zimaze. Rimwe na rimwe ugasanga turi gupfobya imbaraga z'Imana muri za mpaka, Imana ugasanga irababaye. Ni muri make ni ugukoreramo ibyaha bya hato na hato byitwa ko twiyirije ubusa. Ese uko kwiyiriza ubusa kumaze iki gusiga? Uri Umuhutu, uri Umututsi, uri Umutwa, gusiga uri umwirabura, uri umuzungu, mutuvangurana ku ruhu rw'amoko, uturere, uko kwiyiriza kumaze iki? Ya masengesho dusenga ngo y'iminsi 40 ku nsengero, ngo ay'iminsi 60, 120, ariko ayo masengesho agasiga n'ubundi umusambanyi agisambana, byatuma Imana itwumvira? Inzangano, tutababarira. Ngo kuri ubu ntimukikiyiriza ubusa ubu bikwiriye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru, kugira ngo byatuma byumvikana mu ijuru. Mwibuke mbere amasengesho yajyaga abaho muri Pantekote muri iki gihugu, akajya gusoza bamwe babatizwa mu mwuka, bitagombera iminsi 100, bitagombera iminsi 40, oya, iminsi 3, 2, abantu bakabatizwa mu Mwuka Wera, kuko hari utuntu baretse, hari ibyo biyemeje kureka, hari ibyo bahumbutseho mu mitima, bemeye kubabarira, bemeye gutanga imbabazi. Byatumaga bigera aheraho mu ijuru, Uwiteka akabishimira, akabakiza n'indwara zananiranye. Ariko iyi minsi ya none turasenga bikitwa, bikamera nk'imihango y'Abafarisayo. Kubera iki? Imisengere yacu, uretse ngo abantu bigwa mu ibyo kurya, hari n'abasenga gisirimu, ngo ari mu yitatu, ngo aranywa potage, ngo aranywa akaji. Kwiyiriza ubusa gisirimu nyine nawe urabyumva, mbese nyine kugira ngo igifu kitaza kwangirika. Yo, ese ibyo byatuma Imana ibishimira? Ngo ugira ngo kwiyiriza ubusa ashima kumeze gutyo, mbese ni umunsi umuntu yibabarizamo, akubika umutwe nk'umuberanya, akisasira ibigunira, akaryama mu ivu. Bene data, hari igihe usanga abantu yajya kukuvugisha ngo ndi mu y'itatu, ngo ndi mu y'ibiri, nakuka gakeya, n'utakagombye kumenya ko wasenze akamenya ko wiyirije. Mwibuke Yesu abivugaho muri Matayo igice cya 6, ndumva wenda hari nka 14, niyo yavuze ngo nimuramuka musenze, uzinjire mu nzu yawe ukinge, So wo mu ijuru umenya ibyihishe. Si ngombwa ngo dusenge bice ku maradiyo, ama publicité, ko twasenze, itorero ryasenze. Yaravuze ngo bene abo ngabo ibihembo byabo, ngo ntimukabe nk'indyarya zihagarara mu mayira abiri. Abantu benshi bigisha gusenga, ariko ugasanga barigisha ko gusenga kuzana ibisubizo, gutanga akazi, gutanga abagore n'abagabo, ariko ntibigishe uburyo abantu bakwiriye gusenga. Abantu bakwiriye gusenga gute? Bakwiye kwiyiriza bate? Bagomba kubyitwaramo bate, byatuma koko n'ibyo bisubizo birirwa bavuga bibasha no kuza? Ibyo ni byo wita kwiyiriza ubusa, umunsi Uwiteka yishimira? Kwiyorobeka, ukikanda, kandi mu gihe mu rugo umukozi yabwiriwe cyangwa wamuhaye indica ndikize ngo nawe wiyirije, umukozi wawe akabigenderamo, abana bakabwirwa ngo uri mu masengesho. Oya, kubika umutwe nk'umuberanya, ntabwo ibyo byatuma Imana ikureba mu maso. Reka reka, ngo wagiye ngo kanyarira, tujya twumva za murya ihehe, ariko hari ibyo utakemuye mu rugo. Ariko ikindi, ukagenda ubwira abantu bose ko wasenze, ibyo ni amasengesho y'Abafarisayo. Nuko ahangaha Bibiliya, ijambo ry'Imana riravuze ngo ahubwo kwiyiriza ubusa ashima ni uku: mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo. Bene data, Imana ikeneye ko amasengesho yanyu, haba mu gihugu, mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mukababarira ababahemukiye, mugatanga imbabazi abo mwavungishije, mukababarira no mu nzu z'imbohe. Ikeneye ko mubohora abantu ingoyi yewe z'urugomo. Baragomye nibyo, ariko mwibuke ko atari inyamaswa, ari abantu. Mukwiriye kuba Abakirisito kubereka ko mu ijuru hari Imana. Mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa. Imana ikeneye ko mubohora, mugahambura imigozi y'uburetwa. Aha navuga ku bantu bakoresha abakozi imirimo y'uburetwa. Utumyije umukozi mu cyaro, aje i Kigali, aje mu gihugu runaka. Umubwiye yuko akazi nta kazi ufite, ari ukukurerera abana gusa akabarembera, ariko umubyukije saa 9 z'ijoro. Abyutse akora amasuku, ateguye abana, ari kumesa, arongera kuryama saa 6 z'ijoro, aramesa intoki zicika ibimeme, yewe zicika ibisebe. Ye baba we, nturamuvuza ngo ni umukozi hejuru y'udufaranga dukeya uri bumuhembe, ngo mbese yaje kumara iki? Umva, ukamukoresha uburetwa. Uri umubyeyi, ugafata sous-vêtement yawe, umugore imirimo yakagombye kwikora nk'umubyeyi ukayihereza umukozi. Koko ibyo si uburetwa? Ese Imana wasenga ikakumva ibona nta mbuto werera umukozi? Hari naho nageze barantumiye ngo njye gusengera muri urwo rugo, kandi mu bigaragara Imana nta kitabakoreye, ariko umukozi waho ntiyemerewe gukandagira muri salon, ntiyemerewe gucaginga kuri prise yaho muri urwo rugo. Kandi ubwo ngo ni abarokore, uretse kubeshya ngo ni abarokore cyangwa ni abarokodifesi. Ntarya ku ifiriti, inyama kirazira, arya kawunga gusa n'intuza n'imboga za dodo, nibyo bamugenera. Nta mukozi bajya bamarana amezi 2 muri urwo rugo, reka reka. Abana nta kubatoza ikinyabupfura. Umwana aranywa niba ari amata cyangwa agakoma, igikombe akajya kukijugunya iriya. Umukozi yamubwira ati: "Kutazana kiriya gikombe?" Ngo: "Ushinzwe iki se? Ngo baguhembera iki?" Nyina areba ntagire icyo avuga. Gukoresha abantu uburetwa. Aho mubyeyi, ujya wibuka ko ushobora no gupfa cyangwa ubuzima bugahinduka, uwo mwana akabaho nabi? Kuki utamutoza, niba unasenga, ubwenge uwo mwana? Uwo mukozi we si umuntu? Ugira ngo yavutse anejejwe no kuzakorera abandi? Yisanze muri ako kazi. Nibyo yari yarasabye Imana koko? Murye inyama muzima Imana yarabahaye, hanyuma ngo wiyirize ubusa, uri igisambo koko. Niba Imana yaraguhaye ubuzima bwo kurya ku nkoko n'amasamaki n'amafi, uwo mukozi uvuye iyo ikantarange mu buzima bubi, ari agapfubyi, Imana imuzanye iwawe ngo azarye kuri ako gafi, kuko iwawe ntaho yari kuzakabona. None imyaka yose ahabaye, uretse n'ako gasamaki n'uturyo turimo amavuta ntatwo umuhaho, hanyuma warangiza ukubika umutwe nk'umuberanya ngo uriho urasenga. Usenga iki? Imana izakwitura iki? Ahubwo murabakubita ibipfunsi, ukamucunaguza. Hari n'abatagira isoni, kwirukana umukozi saa 7 z'ijoro umutunguye ngo azerere. Koko nimukwiriye guca ingoyi z'urugomo, mukabohora uburetwa. Umukozi wawe muri biro, uzanye umukozi umujyanye mu gucuruza, ariko kuko nta wundi mukozi ari, kuko ubona ari umukene, ibyo wamukoresha byose, haba mu rugo, mu bucuruzi, abyuka ijoro, ataha irindi joro, nta guhumeka, nta kumwerekeza inzira yo mu rusengero, kandi ufite uburyo washyiraho n'abandi bakozi. Imana ikeneye ko mubohora ingoyi z'urugomo kandi mugaca uburetwa. Muri ubu buretwa no mu kazi kano gasanzwe, ariko tubwizanye ukuri, wewe ko ukora akazi kaba ka leta cyangwa wikorera, ko wiporogaramu ugakora, ukanibabarira, ukanavuga ati: "Ndananiwe, umugongo wacitse." Kuki uwukoresha utibuka ko nawe ari umuntu nkawe, ntumugirire impuhwe? Harya ubwo ngo urajya mu ijuru ryande? Byatuma Imana ikurebana imbabazi koko? Byatuma ijwi ryawe rigera ahera? Ryatuma Imana ikuzuza Umwuka Wera utagira umutima wa kimuntu? Mubohora uburetwa. Hano havuze ngo mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana. Mu kurenganura abarengana, ndahera no mu nsengero, ugasanga umuntu akoze amafuti kubera ko afite amafaranga, abapasiteri bakanga kugira icyo bakora kurengera wa muntu wo hasi yarenganije. Ndakatira aho hantu, bakarenganya abakene mu makorari, abakene akaba aribo bahanwa niba yanakererewe. Umukire ntajya ahanwa, nta gihano. Imana irashaka ko muca n'imanza zitabera, yemwe abatuye isi, mukarenganura abarengana, abapfakazi bakarenganurwa. Ni gute iyi mishinga ya Compassion usanga yigamo abana b'abacuruzi kandi byaragenewe abakene? Aya ma Compassion, abana b'abashumba niho bari kandi bahabwa bahembwa ku kwezi. Kubera iki mutarenganura abarengana? Ni gute Imana yakumva gusenga kwanyu? Warize urarangiza. Imana iguha akazi, aho mwiganye baricaye, ikujyana mu rukiko ngo ujye guca imanza. None wa mutindi yakujyanye kuko wamenye Yesu Kirisito, ngo wa mutindi azaruhukire kuri wowe, wa mupfakazi, wa mwana w'imfubyi utagira kirengera, utabona amafaranga yo kwishyura umwavoka, wanze kumurengera ngo kubera ko nta maruswa nta n'ibindi. Niko ye, byatuma gusenga kwawe kugera heraho mu ijuru. Kwiyiriza ubusa kwawe kumaze iki niba umurimo uhagazemo? Kwa muganga umukene araza, abakire bakamunyuraho ng'icumi serivisi. Ntimurenganura abarengana, abanyamubabaro, abatagira shinge na rugero. Harya gusenga kwawe kuzigera kugera mu ijuru gute uri umuyobozi wa leta? Yemwe abategetsi bo mu isi, abami bo mu isi, Imana mwibuke ko ariyo yabashyizeho. Nta butegetsi, biravuga ngo bujyaho budashyizweho n'Imana. Imana ikeneye ko murenganura abarengana, yaba abaperezida mu bihugu byose bidukikije hano ku isi. Imana ikeneye ko murenganura abarengana, ikeneye ko mukuraho ingoyi z'uburetwa, mukabohora ababoshye. Haba mu magereza harimo abarengana, harimo abagambaniwe, harimo abahimbiwe ibyaha kandi barengana. Imana ikeneye ko mukuraho ingoyi z'uburetwa. Ni gute mutanga ibizamini by'akazi, uwagitsinze mukakimwima, mwarangiza mugashyiraho abo mutakigeneye? Ingoyi z'uburetwa. Ndabwira abantu bakoresha abakozi mu mishinga, nabo ndababwira rwose runaka mu kakozi, abakora muri leta, Imana yarakuzamuye kugira umuyobozi runaka, ikugira diregiteri runaka, ariko wajya kwangaje abakozi ukavuga uti nta kindi uradepoza uretse igitsina, ni uko tubanza kuryamana. Uburetwa. Umuntu ukamukoresha, yamara kugera mu kazi iti nta yindi nyiturano, ugomba kujya uryamana nanjye, bitabaye ibyo ndakwirukana, kuko umufatiranyije n'uko ubuzima bugoye. Harya uziyiriza ubusa? Nushaka usenga amasengesho y'120, nushaka uziyiriza iminsi 100, ntabwo byatuma ijwi ryawe rigera aheraho mu ijuru. Mukarengera abarengana. Aha hantu ndumva nkwiriye kuhatinda. Hari abantu bagiye barengana, ugasanga umwana disi w'imfubyi, wa mwana wavutse ari ikinyendaro, n'iryo zina ubwaryo n'iry'umubabaro, nyina ni indushyi, abonye compassion, bakamufotora, umuterankunga hanze aha akamwishimira, bakabaza ati uwo mwana agira aho kuba? Ati ntaho. Bakohereza amamiliyoni ngo bamwubakire inzu. Umundi umushumba y'amafaranga akayakenyereraho, akubaka inzu, akabeshya ngo ni Imana yayimwubakiye. Ndakubwiza ukuri mushumba, ndakubwiza ukuri wowe ukora muri Compassion, uwo ari we wese nubwo ataba umushumba, ni ukuri kwiyiriza ubusa kwawe, kwirirwa usenga, wakubika umutwe, waryama hasi, ni ukuri ntuzananirwa kubazwa ubuzima bw'uwo mwana. Ufashe umwana w'iyo mfubyi cyangwa uwo mwana w'indushyi, ushyizemo abana bawe ufite ubushobozi, abana bawe ufite uburyo bwo kubarihira, kandi byaziye abana batagira uko bahagaze. Ndakubwiza ukuri, abo bana bawe uri kubahamagariza imivumo. Urifuza nawe gupfa ngo abana bawe babe imfubyi, ariko nubwo utapfa, abo bana bawe ni ba bandi bamara gukura bakaba ibirara, bakagendwaho n'imivumo y'aba bana bakagombye kugira. Nyabuneka, niki none uravuga ngo uriyiriza, Imana ntibyumve, ugenda uriganya iby'abakene? Uri umucuruzi, ukabasha kuriganya umunsi hano ukawunyonga, ukagenda wiba n'abatakagombye kwiba bose bose, uretse ko nta n'uwo wemerewe kwiba. Nuko warangiza wasenga ngo Imana ntikumva. Yakumva iti? Kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonje. Aha hantu twumve kimwe. Isengero zirakora amasengesho, abakirisitu turakora amasengesho. Ku giti cyawe birakwiriye ko iryo gaburo wakariye uraryigomwa, urihereza abari hasi yawe bababaye baribuze. Niko kwiyiriza Imana ishaka. Ibyo biryo wakariye bijyane kwa muganga, bishyire mu nzu z'imbohe, bishyire se udupfubyi, bishyire indushyi, bishyire abatagira uko bameze, nibwo uraba wiyirije ubusa nyakuri. Ariko niba wabibundarayeho muri stock bipakiye, warangiza ukongera ukavuga ngo ugafutura ukarya, ko nta kwiyiriza kurimo. Ahubwo wakoze stock, warizigamiye. Ntabwo byatuma Imana ikumva aheraho mu ijuru, ntabwo yakuzuza Umwuka Wera wo kumara kuri igisambo. Ukazana abakene bameneshejwe, ukazana abakene bameneshejwe, ukabashyira mu nzu yawe. Wewe, Imana ikeneye yuko hari abahawe amazu menshi. Byaba biteye isoni mu mibereho yawe utaracumbikira Umwami Yesu. Abakene, hari igihe tujya tubwira gutyo, ukabona umuntu bamumenesheje. Tumaze iminsi wenda tubona abantu bari kurara hanze, banyagirwa. Abakene bameneshejwe, babuze aho kuba, babandi basohoye mu mazu. Sabwira ngo niba ufite imiryango ingahe y'inzu, kandi harimo umuryango uri kwingingira abantu, ariko uwo muntu ntumucumbikire, naho yaba inzu ntumuraze mu nzu, akarara hanze n'abana, agakiza kawe ni akahe? Ko Yesu yavuze ngo: "Nari ndi umugenzi, ntimwancumbikira"? Ku munsi w'urubanza, ko icyo kibazo cyo gucumbika nacyo kizazamo, bene Data, nshuti z'umusaraba. None kwiyiriza ubusa kwacu, gusenga kwacu, twebwe turi gusenga ngo Imana idutabare, ngo amasezerano Imana yaguhaye ngo asohore. Asohore se ko yaguhaye inzu? Wewe uri gukora iki ko wumva ahubwo ufite urubanza? Urashima Imana ko yari yarakubwiye inzu ukaba uyirimo. None ko Yesu yaje kugupima, akaza yameneshejwe, ntumucumbikire, ubwo urumva kuri uwo munsi uzarukira? Havuze ngo wabona uwambaye ubusa ukamwambika. Bakirisito, torero, bene Data, ntibiteye isoni kuba utunze garde-robe, amavarisi yuzuye imyenda, guhinduranya, wabuze n'icyo wambara, umara isaha wabuze ikintu uri bwambare, kandi uturanye n'umuntu ubona ko yameneshejwe, uturanye n'umuntu wabuze icyo yambara? Mwari muzi ko no muri gereza bakeneye imyenda? Mwari muzi ko no kwa muganga hariho abakeneye imyenda? Mu gihe weho ureba ngo ntabwo bikigezweho, ntubishaka. Ariko nimba gutyo, ntujye kuronjora ibyashize. Ibyashizemo uburyohe babyita kwikiza poubelle, ko ntabwo ari ukwambika Umwami Yesu. Ni nka kwa kundi ko gutanga ibiryo byashiririye cyangwa bigiye gupfa. Ubwo ntabwo uba ugaburiye Yesu. Nawe ufata ku byo ukunda, ibyo wakariye urabyigomwa, ukabihereza Umwami Yesu. Hepfo havuze ngo ntiwirengagize bene wanyu. Ahangaha naboneraho kubwira muri iki gihugu no hanze yacyo, abantu benshi bagiye birengagiza imiryango yabo, mukimika abandi, ukirengagiza nyoko wakubyaye. Urugero, muri uyu mujyi njya mbonamo ibintu bidasanzwe. Umwana w'umuhungu, umusore, iwanyu bakavunika, bakagurisha udutungo, bakakurihira amashuri, ukiga ukarangiza. Barangiza Imana ikaguhereza akazi keza. Wamara kukabona, ubonye inkumi nziza, ugatinya kujya kuyerekana iwanyu ngo atazagusuzugura, ngo utazaseba. Ukarinda ukora ubukwe, ukajya gutira ababyeyi b'ahandi, ababyeyi bawe bahari. Mu by'ukuri harimo ubumuntu. Bagore, ni gute waba mu mazu y'amayetaje, nyoko bukwe ari mu kazu k'akagonyi kenda kumugwaho mu cyaro, ntube wabwira umugabo wawe uzi neza ko afite miliyoni zingahe kuri konti? Harya ko ni agakiza? Nyamara haza umuntu mu rusengero ngo tanga ayo mafaranga, ukayitanga, ukayahereza abandi, ubanje kwibagirwa. Mwibuke itegeko ry'Imana rya kane rivuga ngo wubahe so na nyoko. Bantu bagabo, bene Data, ni gute ubaho ukubaka amayetaje, umubyeyi wakubyaye, iso cyangwa nyoko, agafashwa n'umurenge, leta ikajya, umuganda ukajya kubaka iwanyu kwa so, ku mukecuru wawe, kandi uri mu rusengero ngo kubw'ishyaka ry'umurimo w'Imana nitanze miliyoni zingahe? Si ibyanze, kuki utazitangira na so wakubyaye? Uribuka ya majoro urara uri agahinja, uri akabebe, bakarara bicaye kubera wowe? Imana irababaye. Ukirengagiza umuryango wawe, mushiki wawe akaruha, utunze depo y'imiceri, utamuhara agafuka k'umuceri ngo yumve ko umuceri uhumura. Yarashatse urugo akaruha ngo yabaye injizi. Muramu wawe agahura n'amakuba. Mu bintu Imana ikeneye, ikeneye uko mumanuka no muri iyo miryango abo yahaye mukayitaho. Ni gute wagira ibitoki, amakamyo akaza agapakira, ariko nta muntu muvukana waherezaho agatoki koko? Warangiza ukaza mu rusengero ukubika umutwe ugasenga. Byumva uhora yaririmbye indirimbo na n'iyi saha yarandashe, niba ari nawe Imana imuha umugisha. Yaravuze ngo na burya ubareba, na burya ubareba barambara neza, bakambika ababo, bakinjira mu ngoro. Ndetse turi ku rwego mwabuze n'ibyo mwambara, muri kwambara ubusa, abagore amatako mwayanitse. Kubera iki mwabuze ibyo mwambara? Imana yarabambitse kugera ku rwego rwo hejuru, musanga kwambara ntacyo bikibamariye, muhitamo kwambara ubusa. Ariko se niba mutakibishaka, abo bakecuru bari mu cyaro ntibakeneye utwo dusharupe mwebwe mutakwikozaho? Ibyo bitenge ntibabikeneye? Hanyuma ukubika umutwe nk'umuberanya ngo uriho urasenga. Yavuze ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza. Hari impamvu Imana yakurekera ikibyimba cyo mu bwonko, ikakurekera kanseri, wahamagara abahanuzi ba hehe bakagusengera kubw'ikibazo wahuye nacyo, Imana ntigutabare, kuko yaguhaye amaso, iguha ubwenge, ariko kugira ibyo ukora birakunanira. Tugiye gusenga. Havuga ngo ehe, ngo n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso, ikanga no kumva. Ikanga no kumva. Hari ibintu bituma Imana itatuma wuzura umwuka wawe, utarota n'inzozi nziza ngo urote byibuze marayika gusura. Abashyitsi baragera iwawe, wa mugore we, ab'iwabo w'umugabo, kandi ngo urasenga. Reka data, ugahita wirakaza rwose, ukabyimba, ntushobore kwakira nyoko bukwe, baramu bawe, abo bose ntushobore kubakira. Wajya kubakira ukabahereza ibyo nawe utatinyuka kurya kubera ko wabasuzuguye, Imana yarakugiriye neza. Maze warangiza gusenga akango kuragera aheraho mu ijuru. Umukozi ukamubwira ni seseme, ukabona nk'aho atari umuntu disi. Umukene yaza kugusuhuza ngo bawigiyeyo, ngo buretse ngo tuba twakoze amasuku. Nyabuneka, Imana yakumva gusenga kwawe gute, wa mugabo we wirirwa mu mabuno y'abagore, kora ibyaha, wirirwa ukikiye abagore wagira ngo ni ababebe, nyamara umwana wawe wibyariye ntuzi kumuterura? Reka data, inkumi ngo mu bitabo harya ngo ni ababebe. Ye baba we, ngo bebe, umugore wawe washatse, kandi ugasanga ni igisaza giteruye inkecuru y'umugore ngo ni bebe. Umwana wawe wabyaye ntiwamukozaho ibiganza, warangiza ukaza mu rusengero ngo Imana irakumva. Irakumva ite? Yaguhereza umwuka wayo gute? Mwihane ibyaha byanyu, niko Uwiteka ari kubasaba, murenganura abari kurengana, mubohore ingoyi z'uburetwa, mwige kubabarira ababahemukiye, kuko namwe ubwanyu mwababariwe bamwe mutari beza. Kandi Imana ntiwajya mu ijuru nawe utababarira, kuko nayo yarakubabariye byinshi. Ntabwo kubabarira ari uwakurebye nabi gusa, yoya, n'uwaguhemukiye mwige kubabarira. N'uwakwambuye mwige gutanga imbabazi, mubohore abantu ingoyi z'uburetwa. Ni uko Uwiteka yantumye ngo mbwire abatuye isi: mutange imbabazi, kandi nanone mwicishe bugufi, musangire n'abakene. Imana ni uko yantumye, irambwira ngo kandi muce imanza zitabera, ngo abakene, abategetsi b'isi, Imana ikeneye ko mubohora imbohi ingoyi, mubobohore, mubohore, murenganura abari kurengana. Barahari bari kurengana. Nose aba bantu bose bari mu magereza ugira ngo bose ni abanyabyaha? Harimo abari kurengana, mwakagombye kuhagera. Harimo abarengana, harimo abari kuzira ubusa. Ya ikindi rwose, abanyamadini mwibuka abo bakene. Ayo maturo ntabwo ari abashumba gusa, mwibuka abakene, abameneshejwe. Ntabwo ikibazo cy'uko gukorera Imana, ahubwo dusangire n'abakene, dusangire n'abarushye n'abaremerewe. Murakoze, reka dusenge. Cyakoze niba wumva nawe hari icyo wakora muri iki gihe, ukita ku banyamubabaro, ukita ku bameneshejwe, uce bugufi niba wari warabyirengagije, dusenge. N'abatitaga ku bakozi, abo nabo mubiteho, kuko nawe uzamubazwa. Wibaza impamvu yakuzamuye, ikashima ko ukora, bagukorera, ikaguha abakozi. Burya nawe gukorera abandi byakubera, birashoboka cyane ugihumeka. Wibaza impamvu udasara. Ntabwo umwuka w'ibisazi uyobewe aho urara. Satani ntayobewe aho urara ukiri umusaya. Yakureka ukiruka, ugatoragura amasashi, ugakubura, noneho abatazaguhemba. Imana yakureka we ukaba n'impumyi bakakurandata, ariko niba ikurinda ibyo byose, ca bugufi ugira icyo umara mu minsi usigaje kubaho. Iyicara kuri ya ntebe iri kumwe n'ibizima n'abakuru. Mbere ya byose duciye bugufi kuko ari weho Mana iteye ubwoba. Ntabwo dukeneye amasengesho gusa atagira ibikorwa, kuko ijambo ryambwiye ngo gusenga kutagira ibikorwa kurapfuye. Gusenga kutabasha gutuma dushyira mu gaciro ngo tumenye abababaye kurapfuye. Ndakwinginze uduhe gusenga kuzima kuyobowe n'umwuka w'Imana, tutizirikana ubwacu ahubwo tuzirikana na bagenzi bacu. Kubwira ijambo wavuze ngo idini y'ukuri, idini Imana ishaka, ntiribasha kubohora, rikirengagiza ni ibyaha by'abandi, rikababarira, rikakura abantu ku buretwa, rikabasha kugirira abantu bababaye, rikarenganura abarengana, bakabasha kwibuka Iryo ni ryo ushaka, ntabwo ari amazina y'isengero, ahubwo ibikorwa by'umuntu nibyo ukeneye. Ibyo ngibyo ndagusabye Yesu, abatajyaga bakora ibi ngibi uri gushaka ubababarire, kandi abaciye bugufi kubwira ijambo ubeze, ubatunganye, umanure imbaraga mu bagenzi, ubigishe gukora ibikwiriye. Nsabiye umwuka wera abifuza kujya mu ijuru ngo abayobore mu kuri kose, kugira ngo batazagwa muri rwa ruzi bakabasha kutana. Imana, ntibazagere aho basiganirwa, oya, ahubwo ubayobore bazagera aho ushaka, bazashobore kugera ku musozi wawe wera, umusozi wa Siyoni. Urakoze Kirisito, tabara ubugingo bwa benshi hirya no hino bwari bugiye gutembanwa. Ibutsa bamwe imirimo bakwiye gukora, ibutsa bamwe ibyo bibagiwe gukora. Mu izina rya Yesu Kirisito barushaho kwitegura kugaruka kwawe, kugira ngo Data batazakorwa n'isoni kuri wa munsi. Ni mu izina rya Kirisito Yesu.